twabonaga muri bibiliya tukayibona kubyumva no hanze ariko kumva bigeze mu Rwanda nabyo ni ikibazo ndumva nshaka ko tuganirira aho ngaho yego ninde ukwiriye gushinza ndiko yakoze icyaha ninde ukwiriye kumutera ibuye tubihuje n'ijambo ry'Imana ese birakwiye ko niba umuntu ari umurozi niba umuntu yaguhemukiye birakwiye ko wafata umwanzuro ukihanira ngo nuko yaguhemukiye akaba yakwicira abana bari abantu batewe mu byemabuye icyambere tugiye mu mategeko ya leta ntago byemeye kwihanira ni nayo mpamvu RIB yashishikariza bari abantu kati nimukwiriye kwihanira niba umuntu mumukekaho ibintu runaka mumushikiriza inzego zibishinzwe urabizi mu mategeko hakora ibimenyetso niba uri gushinja umuntu uburozi ugomba no kugaragaza ibizibiti ugomba kugaragaza ibimenyetso bigaragaza ko umuntu ari umurozi koko niba ntabyo mu rukiko arera nta cyaha afite we n'umurozi babane nawe yiberewe ubu tugiye gusoza umwaka turi gupanga kujya kuganira tugasangira n'abandi bantu none waraje aminjiyemo yageze no mu nzu y'Imana witonda ubu tuzige tujya kubwiza tugataha tutariye kubera bagenzi bacu bamaze gushyirwaho imisaraba biturutse aho ngaho n'abandi barukijwe arabanza akagusaba Imana nk'uko yabo byagenze akagusaba Imana akavuga ati Robert wamumpaye narangiza nkamugerageza nkagerageza uramubiri we icyo gihe Imana igutanze nibwo umuntu azavuga ati reka muroge rero hari igihe umuntu asaba akagira ngo buri ko senze ngo Imana igimubwira yego mana nshaka kuminzu yego ndayiguhaye mana nshaka kunyambika yego ambara mana nshaka ko unyiza buno burwayi akira agucira akira imbaraga nshobora byose no Imana ishobora kuba yakiza iyo ndwara urwaye wowe udukurikiye ariko ntigukize kugira ngo irebe kwihangana kwawe ubundi niba hari ikintu gitangaza Imana n'ukuntu umuntu ari abari mubi yarangiza agashaka gucira urubanza abandi kandi nawe ari mubi. Yesu reka nongere ngusuze neza shuti muvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu. Komeza ugubwe neza kandi ukomeze ube amahoro. Nyizere ko Uwiteka akomeje kukurinda mu mpera z'uyu mwaka. Imana ikurindishe imbabazi zayo. Nge nitwa Prince Robert kuri kamera ndi kumwe n'umugabo w'Imana. Amwita Shafi. Shafi, umeze ute? Turashima Imana. Umeze neza cyane. Uwiteka ahabwe icyubahiro. By the way, wambaye neza. Imana ishimwe cyane. Ni ukubera Yesu. Smart kabisa. Yes. Dusuhuriza abantu badukurikiye, unabibwira ari umuntu ushobora kuba agiye kukubona bwa mbere. Yes. Ndabasuhuje bene data bose bakurikiye. Amahoro y'Imana abane namwe. Ikindi nitwa Ndayisenga Shafi. Ndi umugabo ndubatse mfite umudamu n'abana babiri. Ibirenze iby'Imana iduhana umugisha. Amen, amen. Yes. N'umukristo tujyanye mu ijuru. Nzi ko Imana yamwishuriye ikamumenyesha ubutumwa bwiza. Ibyo biba bihagije. Ubundi nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi. Niba hari ikintu kiryoha cya mbere kibaho shaka. Ni uguhishurirwa. Umva guhishurirwa ni ubuki. Guhishurirwa. Njya mbona abantu benshi bavuga ngo ni abakristo. Ndebe ukuntu batarahishurirwa. Nkabasabira ku Mana nkavuga ati Imana izabihishurira. Ese kera ahishuriwe yaravuze ngo nariye ijambo ryawe ngo numva riryoshye kuruta ubuki. Hari ukuntu ibintu by'Imana umuntu yumva biryoshye ukuntu. Utarahishurirwa ntibyakuryohera. Utari wanahishurirwa ni nabwo ubivamo. Kuko babonye ibindi bikuryoheye. Bisa nk'ibikushushanyiriza ko ari byiza. Yego. Yesu bamuzaniye umugore wasambanye. Bamaze kumuzana baza bashuranye n'amabuye. Baravuga ati sha turakubonye. Mose yaduhaye itegeko rivuga yuko umuntu wasambanye tumutera amabuye. Turi kugendana. Yego. None uyu muntu tumufashe yasambanye dukora iki? Akora ikimenyetso cy'ubuhanuzi ariko ejo wundi irubavu nabonye inkuru. Nayo bazanye umugore bakeka ko yaroze. Yego. Bamutera amabuye baramwica. Ubwo wigeze uyibonaho? Yego. Iyo nkuru narayibonye iranungura cyane. Yego. Mbona ari ibintu bidasanzwe kuko ibintu nk'ibyo ubundi ntabwo twari tuzi ko byageze mu Rwanda twabibonaga muri bibiliya tukabibona kubyumva no hanze ariko kumva bigeze mu Rwanda nabyo ni ikibazo ndumva nshaka ko tuganirira aho ngaho yego ninde ukwiriye gushinza ndiko yakoze icyaha ninde ukwiriye kumutera ibuye icya mbere tubanza kureba turareba tukavuga ati se ubundi bicisha uriya mugore Mukarukundo Elina w'imyaka 55 bamushinja kuroga abana babiri tubihuje n'ijambo ry'Imana ese birakwiye ko niba umuntu ari umurozi niba umuntu yaguhemukiye birakwiye ko wafata umwanzuro ukihanira ngo nuko yaguhemukiye akaba yakwicira abana reka twumve icyo ijambo ry'Imana rivugaho dusomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana ibice 8 murongo wa 3 hatubwira ijambo ngo abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana bamuta hagati
iyi nkuru itugaragariza neza uburyo abanditsi n'abafarisayo bafashe umugore asambana bamuzanira Yesu. Mu kumuzanira Yesu bashakaga ko amutera amabuye akamwica kubera yasambanye. Ariko ikintu cyari gitangajemo hari ani ikiherero sasa. Ikintu cyari gitangaje nuko mubamuzanye harimo abari bikinishije. Mubamuzanye harimo abari basambanye nawe. Yep. Mubamuzanye harimo abari baraye bibye. Mm. Mubamuzanye hari harimo abantu bafite ishyari. Mm. Ariko nabo Yesu atangazwa no kubona muri abo bantu babi bazaniye umuntu ngo yasambanye amutera amabuye. Yep. Rero iyi nkuru igaragaza uburyo niba umurozi yarakoze icyaha akaroga akica umwana umwe akica abana babiri yarangiza ababibonye nabo bagafata umwanzuro wo kujya kuvuga ngo reka tumutere amabuye nicyo kintu kimukwiriye. Ikintu mbibonamo cya mbere ufitira gusoma Bibiliya tugenda negake haje muri Imana nasomye navuga ngo umurozi ntakabe muri mwe yego. Ariko narindi rikavuga ngo Mose yazanye amategeko ariko ubuntu n'ukuri bwazanywe nande na Kristo ubuntu ukuri n'imbabazi byazanywe na Kristo. Yeah. Buriya niba hari ikintu ushobora gushakira ku mategeko kakibura n'imbabazi. Amategeko nta mbabazi zibamo. Itegeko niba rivuga ngo niba ukuyemo ijisho rimwe nawe bagukuremo irindi. Igihano nicyo. Niba itegeko rivuga ngo wafashe ku ngufu wa mukatira imyaka 25. Nta mpamvu yo kuvuga ngo mumbabarire basi ndi umukecuru mu 5. Itegeko bari abantu bateye uyu mubyeyi amabuye. Bakuri wowe bakoze iriye kose. Bari abantu bateye uyu mubyeyi amabuye. Icyambere tugiye mu mategeko ya leta ntago byemeye kwihanira. Ni nayo mpamvu RIB yashishikariza bari abantu kati nimukuriye kwihanira niba umuntu mumukekaho ibintu runaka mumushikiriza inzego zibishinzwe nirizanyiza zibuhana. Icyo ni icyambere mu rwego rw'umubiri. Kuwa mbere ujyanye umuntu yaroze umuntu arapfa. Yego. Turi kugendana uramujyanye umushikiriza inzego zinuze ugeze mu rugo umusanze yagutanze mu rugo. Yego. Kuwa kabiri bigenze gutyo wabigenze ute? Aba yagutanze mu rugo byaba bivuze ko umuntu arengana ahubwo ibyo umushinja atari byo kuko ubuyobozi bwacu bw'igihugu mu iperereza rikora libre idasanzwe niba risanzwe umuntu arengana na n'impamvu yo gufunga. Noneho tujye kuri kote yonono y'umwuka. Ariko uyu munsi dufite ikintu kivuga ko nta buryo dufite bwo kumenya umuntu ko ari umurozi. Kuko akenshi umurozi umunyabyaha uwo ari we wese urabizi ko nta muntu ujya ukorera icyaha mu ruhame akenshi ibyaha bikorerwa mu rwongorero. Babigenze bate? Urabona niba umuntu ari umurozi ubundi uburozi ni nko guhumanwa runaka sibyo. None se wenda niko leta itemera uburozi kubera ku mpamvu runaka. Yeah. Ariko ye ibintu bihumanwa byo guhumana abandi bantu ushaka ugamije kubangiza ubuzima nabyo ubwabwo ni icyaha kuko na acide yakwica n'ibiki byose. Noneho urabizi mu mategeko hakora ibimenyetso. Niba uri gushinja umuntu uburozi ugomba no kugaragaza ibizibiti. Ugomba kugaragaza ibimenyetso bigaragaza ko umuntu ari umurozi koko. Niba ntabyo mu rukiko arera nta cyaha afite. Ubwo rero bizakomerera abantu bizagora n'abantu kugira ngo bafate uwo murozi bavuge bati uyu muntu twamufasha roga dore ibipfunyika ngibi dore amafoto ngaya dore amajwi yavuze avuga ko azabikora ngibi dore ibintu bigaragaza ko yavuze ko azanyicira abana dore ngibi. Ariko mu gihe ibyo ngibyo bidahari byagorana kugira ngo mushikirize iki urukiko bashikame rero barabamara. Ariko ku rundi ruhande Imana yo mu ijuru ireba ibyiherereye ireba ibyihishe irabizi kandi ntago ikeneye ko abayeho ibimenyetso. Bibiravuga ngo Yesu ngo kuko yaraza abantu ntago yarakeneye kubwirwa iby'abantu ahubwo yaraza uko abantu bagize gute bateye. Ariko kandi mu buryo wenda mbabarire gatoya mu buryo wenda bw'umwuka niba umuntu yakurogeye abantu ijambo ry'Imana ritubwira ngo cyatubwira ngo guhora nuko uwiteka. Ntago umuntu afite uburenganzira bwo gufata umwanzuro ngo avuge gute ngahore. Ako Shafir katuganire tubana mu rusengero umunsi ku munsi. Hey. Uko bwije nuko bukeje naganiye n'umubyeyi yambwira ijambo nanjye numva nitekerejeho koko. Yaravuze ati mbabarire muri iki gihe aba bantu basigaye ari abanyabwenge. Atarakuroga urikumva bakagushyingurira isororo bagashyiraho umusaraba wakagaruka gusaba Imana imbabazi kandi Imana ikamubabarira nk'uko uri kuvuga ubwo buntu mu by'ukuri. Donc kuri wowe mu mboni zawe umuntu yakora iki nyine kugira ngo nibura we n'umurozi babane nawe yibereho? Ubu tugiye gusoza umwaka turi gupanga kujya kuganira tugasangira n'abandi bantu none waraje aminjiyemo yageze no mu nzu y'Imana witonde ubu tuzige tujya kubwiza tugataha tutariye kubera bagenzi bacu bamaze gushyirwaho imisaraba biturutse aho ngaho n'abandi barukijwe. Dukora iki? Urabona hari ikintu kiba mu bantu kimeze nko gutinya urupfu.
kubera ukuntu abantu batinya urupfu bakora uko bashoboye kabone nubwo ijambo ry'Imana ryaba ritabyemera kugira ngo birinde yaba no kuba nabo bakirwanira yaba no kuba bashyira iterabwoba ku giti cyabo yaba no gukora iby'amategeko y'u Rwanda n'abatabemera gukora bashobora kubikora kugira ngo birinde kugira kubwo gutinya iki urupfu ariko nyamara Bibiliya itubwira ngo iki Bibiliya itubwira yuko niba gukubita urushyanga uzatege n'iritama bagire gute bari kubita ubwo niba kurogera abana nka babiri uzohereze n'umugabo kandi ugomba kumenya none se Yesu yavuze ngo iki Yesu yaravuze ngo nigishwe ikingiki muzi ngo ntago gishobora kujya ku gasozi ngo gipfe ngo data atabise bishatse kuvuga yuko niwarogwa ngo bakwicira abana niwarogwa nawe ngo upfe Imana itabizi itabyemeye kuko mbere yuko Satani kugiraho ububasha arabanza akagusaba Imana nkuko yabo byagenze akagusaba Imana akavuga ati Robert wamumpaye narangiza nkamugerageza nkagerageza uramubiri we icyo gihe Imana igutanze nibwo umuntu azavuga ati reka muroge Imana iyo yabyemeye rero nubwo wakora iki ntago wabitambuka no ikibazo ni iki ikibazo kirahanga ese abantu turemera ubushake bw'Imana ibyo Imana ishaka ku buzima bwacu bitubeho cyangwa turirwanirira dukora ibyo twebwe tugize gute dushaka iyo utemeye ubushake bw'Imana nibwo ukora ibyo ushaka kandi biri mu mugambi wande wa Satani rero iyo wemeye ubushake bw'Imana Robert ubushake bw'Imana buragoye kubwemera kuko kenshi iby'Imana ishaka sibyo twebwe dushaka Imana ishaka ko ubana n'umurozi ndetse ukanamugirira neza we akurogera abana Imana ishaka ko ubana n'umuntu wagutwariye umugabo ndetse mukaba n'inshuti ukamukunda ntiwemerewe kumwanga niko ijambo ry'Imana rikubwira kubera yuko n'umwanga uzabushyize urukuta rugutandukanya n'Imana ndetse uwo muntu wanze akazakubuza kwinjira mu bwami bw'iki bw'Imana rero umurozi iyo umweretse kumwanga nawe icyambere abatumye witandukanya n'Imana kuko wangana kandi namwanganya uzajya mu ijuru icya kabiri n'umwereka kumwanga kwayo nibizatuma n'umuntu atakuroga ahubwo icyiza wabwira Imana ugashingira ku ijambo rivuga ngo waravuze ngo nitujye icyica nikizagira icyo kidutwara kubera iki hari abantu benshi bafite ubuhamya bw'uko bari uburozi nibagira icyo baba kubera iki mukosima hari n'igihe ujya kubyo kumva ijwi ijwi rirakubwiye ngo wijya mwana wanjye babihumanyije kubera iki Imana ishoboye kukuburira ishoboye no kukwihorera ukaburya ugapfa Imana ishoboye kurinda abana bawe ishoboye no kutabarinda bakagira gute bagapfa Saduraka na Meshaka se bavuze ngo Saduraka na Meshaka baravuze ngo nyakubaha mwami nta kintu na kimwe tugomba kugusubiza Imana yacu ibasha kudukiza uyu muriro tugiye kujyamo ngo kandi naho itadukiza ngo turapfa tugize gute tuyiringi abantu bamenyere yuko Imana nago iri kuri pressure yuko igomba gukora ibyo dushaka twebwe ahubwo Imana ikora ibyo ishaka mu bushake bwayo ku mpamvu zayo bwite kandi Imana ntago itanga ibisubizo yego gusa Imana igira ibisubizo bitatu igira yego oya nategereza rero hari igihe umuntu asaba akagira ngo buri ko asenze ngo Imana ijye imubwira yego Mana nshaka kuminzu yego ndayiguhaye Mana nshaka kunyambika yego mbara Mana nshaka ko unyiza buno burwayi akira agucira akira imbaraga nshobora byose no Imana ishobora kuba yakiza iyo ndwara urwaye wowe udukurikiye ariko ntigukize kugira ngo irebe kwihangana kwawe Imana ishobora kuba yaguha akazi ariko nikaguhe ukaguma muri ubwo bushomeri bwawe Imana ishobora kuba yaguha umuryango uri impfubyi kaguha ababyeyi bakwitaho neza kuko ifite abantu benshi ibaye bayikorera yabaguha bakakurera ariko hari igitabiguha kugira ngo ikwereke yuko ariyo se w'impfubyi kandi igibasha kurera abantu kabone Imana irera gahinja kakiri gato kagakura kandi kakiga kaminuza kakiga segonderi akaba umuntu w'inkubika akaba umuntu w'umugabo ukomeye cyane Imana yaramureze ahubwo uzasanga n'abantu bafite ababyeyi batabaho neza kurenza wa mwana wasizwe n'ababyeyi bapfuye Imana yariteye ubwo Safi watwimuye twagiye mu cyumba cya kabiri cyo mu mwuka reka ari naho ngumira duhurize aba bantu numva bateye amabuye umuntu arapfa sibyo nabazane Yesu bari baje gutera amabuye abatsindisha ijambo ndagira ngo noneho uduhurize ikizwa amategeko n'ubuntu bw'Imana yego ibintu bibiri ikitwa amategeko n'ubuntu bw'Imana impamvu mbivuze ni iyi usomye ijambo ry'Imana umuntu wishe rimwe aba yishe yose yego kabira abantu bayashyiraho nk'aho ari inzira turi kugendana bakanayubahiriza nk'inzira duhuriza ubuntu bw'Imana nk'inzira uduhurize n'amategeko Bibiliya ivuga ngo iki Yakobo yaranditse aravuga ngo umuntu ucumura ku itegeko rimwe yose abagize gute
aba yacumuyeho. Bibiliya ikongereka tubwira ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira kubahiriza amagambo ari muri kino gitabo kiki cy'amategeko. Urumva? Ni ukuvuga ngo niba uyoborwa n'amategeko ugambiriye kugira ngo uyasohoze kugira ngo Imana ikwemere mu kugira ngo gukiranuka kwawe kuva muri uko kuntu ubahirije amategeko, nucumuramo rimwe uzahita uhinduka ikivume, kuko handitswe ko hagomba kuvumwa umuntu uhirimbanira iki. Reka mbanze ndangize. Umuntu ugomba umuntu wica itegeko rimwe ahinduka ikivume kuko yose aba yacumuyeho. Ariko igihe cyose uvuze ngo ati ngiyewe, ubundi Bibiliya ivuga ko amategeko ngo ni umushorera, amategeko ni umushorera udushorera ukatugeza hehe, ukatugeza kuri Kristo. Kandi amategeko nayo ubwayo yavugaga Kristo, kuko amategeko yavugaga urukundo, gukunda Imana no gukunda abantu. Kimwe kuva kuri rimwe kugera kuri gatanu nayo yavugaga gukunda Imana, gukugeza kumanuka hasi yavugaga gukunda iki abantu. Kandi Kristo ni yose naho yarashingiye. Yes, yarashingiye aho ngaho. Rero niba ari umushorera utugeza kuri Kristo, iyo amaze kukugeza kuri Yesu akakwereka, ubundi amategeko yaje kugira ngo yereke abantu ko ari abanyantege nkeya. Urabizi tugihereye mu itangiriro, Imana Adamu akimara gukora icyaha ngo Imana yaraje aramubaza ngo ni ibiki wakoze. Adamu kugira ngo uvuge ngo nariye ku giti wambujije umbabarire, yaravuze ngo ni umugore wagize gute wamaye. Imana ijya kubaza umugore ati wenda ndebe kaca bugufi asaba imbabazi. Mugore Eva wabigenje ute? Wariye ku cyanyu tinakubuje ati oya inzoka waremye. Niyo wagise gute? Niyo inshutse. Bivuze ngo mu yandi magambo ni wowe ufite icyaha kuko waremye inzoka iradushuka. Urumva? Mu yandi magambo abantu guhera ku itangiriro kuri Adamu sokuruza wacu ntago bemeraga ko ari abanyabyaha. Imana rero yamanuye amategeko kugira ngo abagaragarize yuko ari babi, ari abanyabyaha. Iyo wirebye mu mategeko gutya, amategeko n'imiruwari n'igikarabiro cyabaga gikozwe mu ndererwamo, ku buryo wirebamo amategeko n'imiruwari, iyo wirebyemo gutya uhita ubona ukuntu uri mubi. Iyi tegeko rihari nibwo umenya ko wishike. Niba iri tegeko rivuga ngo ntugasambane nibwo umenya ko uri umusambanyi mubi wawe ndi wahatari. Iyi tegeko rivuga ngo ntukibe nibwo umenya ko uri mubi uniba. Amategeko uko ari ukuyireba muyubahiriza ukayica ugenda ubona ko uri umunyabyaha. Iyo umaze rero kubona ko uri umunyabyaha, ushaka igitambo cy'imihongano wakatura ibyo byaha ukabishyiramo byaha kugira ngo ubabarirwe. Kandi icyo gitambo bya bindi by'amapfizi n'intama n'amahene byagize gute byakuweho hasi, igitambo kiruta ibindi bitambo byose, aricyo gitambo cyande cya Kristo. Yesu aza kwitamba yigira igitambo kugira ngo bya bindi amategeko atashoboye gukora, amategeko atashoboye kuduha gukiranuka, kuko amategeko ubundi azana igihano, igihano nacyo kikazana urupfu. Bibiliya ivuga iki muri Yesaya 5:3? Iravuga ngo igihano kiduhesha amahoro ngo cyari kuri we. Igihano cyari kihe? Cyari cya gihano kivuga ngo niba sambanye bamutera amabuye, ayo mabuye bayateye Yesu. Igihano cyavugaga ngo niba yibye bamuca ukuboko, ibyo bari kudukorera Yesu yabigireho ku musaraba. Arangije aravuga ngo nanjye uzanyiza zera imigezi y'amazi y'ubugingo zatemba iva he? Iva mu nda. Igihe cyose rero iyo tuvuze rero ubuntu mbujyeho nabwo, ubuntu ni imbaraga twakira z'umwuka wera zidushoboza gushyira mu bikorwa ubushake bw'iki bw'Imana. Izo mbaraga bitandukanye na bwa buntu bavuga umuntu akora ngo Yesu yarabirangije, ariko wareba ukabona aracyasambana, aracyibara, aracyaroga, aracyagira ate. Iyo ufite ubuntu bw'Imana muri wowe, ufite ubuntu bw'Imana n'ukuri, ubuntu n'umwuka wera ntiwabitandukanye, kuko ubuntu ni imbaraga ziduhesha, imbaraga z'umwuka wera twakira zitwambutsa wa mwijima tugatsinda. Yohana yaranditse aravuga ngo icyabyawe n'Imana kinesha iki isi. Niba Yesu aravuga ngo nimutinye nanesha isi bana batoya. Yeah. Haleluya. Rero iyo twakiriye ubuntu bw'Imana tukakira imbaraga z'umwuka wera, tunesha isi, tunesha Satani. Ya mategeko Bibiliya ivuga ngo umuntu w'umwuka yubahiriza n'amategeko akabishobora. Ariko umuntu w'amategeko nyine, umuntu w'amategeko ntabwo yayubahiriza ngo abishobore, ntabwo yabishobora kuko ni umuntu mubi. Ubuntu rero bw'Imana iyo tubwakiriye budushoboza gushyira mu bikorwa ubushake bw'Imana, tukera za mbuto z'umwuka mu Bagalatiya zose uko zingana tukazirangiza. Kandi umuntu ufite ubuntu bw'Imana abasha kubaha Imana, abantu bakamutangira ubuhamya, abo babana bakamutangira ubuhamya, n'Imana ikamutangira umuhamya imubatiza mu mwuka wera. Abantu bakavuga turana umuntu w'umwana wuzuye umwuka wera ndetse n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Amen, amen, amen. Hanyuma nifashishije irankuru y'irubavu, ariko kugira ngo twinjire mu isi y'umwuka. Iyo umuntu atokora agatotsi kari mu jisho rya mugenzi we, urumva utera amabuye
Je nasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo amategeko. Yego. Yesu ntiyaje kuyakuraho ubwo yaje kuyakomeza. Kuyasohoza. Yego. Njyo byo kuyakomeza no kuyashimangira. Kuyakomeza icyo bivuze kuyakomeza n'ukuza n'ukuza ugasa nkaho uvuze ngo ibi amategeko avuga nibyo biguma uko nguko ngiye ni nkaho nakinzanye. Ikinzanye nuko yagumishaho. Kandi yayagumishaho twagumye kare gukoresha bya bitambo. Ariko yaje ari igitambo aza gusohorera muri we. Donc yasohoreye muri we nk'umushorera aratwambutsa tujyana mu. Ibyo amategeko yasabaga Adamu. Adamu wakabi yaraje arabikora. Aha vala. Byose arabisohoza. Yego. Jite naho ngaho narindi. Uyu munsi Safi abantu iyo usomye amategeko y'Imana nkuko ari yose dufatira urugero wenda n'itegeko riva ngo ntukice benshi baribonera mu buryo butatu bavuze indorerwamo mwuka n'inyandiko uraza kuduha inama y'ukuntu twe kuyareberamo hari umuntu yarebera mu nyandiko akaba ati ntukice akahita yumva ko kwica umuntu ari ukumuniga akarangira nkabo bamuteye amabuye ariko burya iyo Shafi na Robert bicaye mu ruhame bakaba turabizi Evode ukuna meze ubwo nuko ngo humanity ya Evode turayangije ubwo natwe turije yego Yesu nibyo yavuze ati ngewe sinaje kubabwira ngo nimugasambane ahubwo nje kubabwira ko mu mwuka nuwifuza yego uwo ni umusambane yes abantu batokora abandi gatotsi kari mu majisho yabo bataye umugogo w'umuryango ibibiliya urababwira iki ikintu mbabwira ni iki ngiki rero ubundi niba ari ikintu gitangaza imana n'ukuntu umuntu ari abari mubi yarangiza agashaka gucira urubanza abandi kandi nawe ari mubi icyo kintu gitangaza imana ni nawe Yesu nyine yababwira arabwira ngo mbere yuko utokora gatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe banzurebe umugogo uri mu ryawe bibiri tubwira yuko natwe kugira ngo twicare ku ntebe 12 ducira imiryango 10 ya Isiraheli igihe nikigera ku bwami bwa Kristo nuko tuzaba turi abakiranutsi twambaye undi mubiri utari uyu nguyu nta burenganzira dufite bwo gucira abandi urubanza kuko natwe nituri shyashya kuko uyu mubiri twambaye n'umubiri w'icyaha wakoze icyaha ariko Pawulo arabanditse aravuga ngo n'umubiri wo gucishwa bugufi Yesu umubiri wo gucishwa bugufi rero na Yesu na ubwe nago yahangaye gucira abantu urubanza kuko kugize ibyo byari bimuzanye icyari kimuzanye n'ugucungura abantu rero abantu kugira ngo kadujye kuri uno muntu kugira ngo umugore afate kugira ngo abantu bagira muri batanu bafate amabuye batera umuntu biratangaje yaba leta ntibyemera yaba n'Imana ntibyemera kuko ugiye gutera amabuye wa murozi Imana ikurebyeho nawe ubona hari ibyaha ukora kandi ibyo byaha ukora Imana nayo igiye kugucira urubanza ahubwo yagukorera ibirenze ibyo ngibyo kubera yuko nawe uri mubi ugiye gucira urubanza ababi ndabwira rero abantu badukurikiye ni mwige kubana n'abantu kuko mu mbuto z'umwuka wera uko zingana harimo urubuto rwo kwihangana igihe cyose utihangana bizakugora kujya mu ijuru bibira vanga uwihangana akageza kumeruka ngo ni uzakizwa mu yandi magambo dushobora kubana n'umurozi ukamwihanganira bigashoboka ushobora kubana n'umuntu uguye mu kiruka ukamwihanganira bigashoboka rero abakristo bakeneye imbaraga niba udafite imana yo kwihangana ukeneye imana yo kwihangana udafite imana yo kwihangana ntiwakuba ku rugo ngo bikunde udafite imana yo kwihangana ntiwakora ivuga butumwa ngo bikunde intambara duhuriramo zigiye zitandukanye udafite imana yo kwihangana umuntu yagukubitira umwana urebye ukuntu abagore bakunda abana iyo umukoreye ku mwana araza mukisiba ntago yibuka akakijijwe abyibuka yagukubise n'urushye cyangwa abyibuka yagututse ku gasozi bishaka kuvuga iki ikwihangana abantu barakubuze rero abantu bafate umwanzuro niba ukijijwe utegetswe no kwihanganira kugeza nubwo Yesu yavuze ngo niba gutwara umwitero uzazubahe n'ishati nayo bayitwara kugira ngo bereke ko nyine nta birenze urumva ariko umuntu ni nawe yavuze ngo niba umuntu akurimo amafaranga umuharira imyenda ariho mwisengesho rivuga ngo duharira imyenda yacu nuko nako tuharira imyenda abayitubereyemo urumva ukuntu ibintu bya Kristo byoroshye ibintu bya Kristo ni amahoro nta bintu by'intambara nta bintu byo guhangana ni ibintu by'amahoro ku buryo umuntu timbwa ukamubwira ngo urakoze kubunyisimbwe buriya warebye ubona ndi ushobora kuba warebye ukabona aribyo warebye ubona ndi asafite uraho ngaho kuri wowe icyaha ni umwuka cyangwa ni igikorwa icyaha ni umwuka cyangwa ni igikorwa icyaha ni umwuka mbere yuko kiba igikorwa mbere yuko icyaha kiba igikorwa kirabanza kikaba umwuka bibiri ivuga iki bibiri ivanga abantu bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'iki bw'Imana iyo tuvuze icyaha rero
tuba tuvuga umwuka Adamu yakiriye umubwira ngo biri Imana yakubujije genda ubikore ube nk'Imana urumva uwo mwuka wakiri yakiriye akawumvira agakora icyo umubwiye uwo nicyo nicyo cyaha gusuzugura Imana uwo mwuka yakiri Paulo yaranditse aravuga ngo ndatinya ko nkuko yanzoka yashutse Adamu na Eva ndatinya ko nimara kubavamo namwe yanzoka izazi kabashuka muri mwe hakinjiramo amasega aryana urumva no iyo mbere yuko icyaha gihinduka igikorwa kirabanza kikaba umwuka ari naho Yesu yavuze ngo mwumvise ko Mose yababwiye ngo gusambana n'icyaha ariko nge ndababwiye ngo nuwifuje umugore wundi nawe abakoze icyaha urumva arabyifuje nagakoze igikorwa arifuje mu bitekerezo icyaha tayari cyahageze umvise ko Mose yavuze ngo kwica ni icya ariko ndababwira ngo nuwanga mwenese ni umwicanye nari nkubajije urakoze Imana igumugisha kandi usubije neza n'abadukurikiye abantu benshi bakunda kureba igikorwa nk'icyaha niba menye ko icyaha ari umwuka kwenze igikorwa urumva nk'aba ababateye amabuye bakica bangana n'uwarozi yego bose ni bamwe kandi bo mu mboni zabo bumvaga ko bari kugira neza ari n'abashobora kwandika muri komentari ati tuzabamara ahubwo kuko umuntu nyine umuntu agizwe n'icyaha iyo atarimo ubuntu bw'Imana n'imbabazi za Kristo biramugora wenda dusanga abasatira n'umusozo w'ikiganiro cyacu kuri wowe niye mva mutima cyangwa se imva ntekerezo umva wabwira abantu babaho babonera mu bandi ko ari abanyabyaha yes mbere yuko ujya kureba abandi ko ari abanyabyaha ndasaba abantu babanze ubwabo birebe ubwabo barebe ko icyo kintu kiza bifuriza abandi bo bakigezeho uko gukiranuka bifuriza abandi ko bagomba kukubona bo baragufite n'abavuga butumwa ndababwira bagenzi banye mbere yuko ubwira abandi ngo bakiranuke wewe urakiranuka mbere yuko ubwira abantu ibyo bagomba gukora wowe urabikora mbere yuko ubwira abantu ko bagomba kwirinda gusambana wowe nusambana yego kuko bibiri ravuga ngo wiruhiriza iki uvuge ijambo ryanjye mu kanwa kanjye kandi ubuza abantu gusambana aho kabikora kwabuza kwibaho aho kabikora ukabuza kwikinisha aho kabikora mu yandi magambo mbere yuko tubwira abantu byo bakora twebwe tubanze tubikore ariho Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo mwirinde umusemburo w'abafarisayo barabaza ngo kubera iki arababwira ngo nuko ibyo bigisha atari byo bakora ngo cyakoze ibyo bababwira mujye mubyumva munabikore ariko mujye mwirinda gukora ibyo bakora nabo ariho padiri ivugo yaje aba padiri bavangoreye ibyo nkora ngumva ibyo nkubwira nturebe ibyo ngira gute nkora igihe cyose uvuga ibintu ntubikore imana ikubona nk'ingyage kandi uwo mwuka w'ubujyage uva kuri satani urabizi mu nzozi y'urosi inzoka ikwirukankana inzoka ivuga ubujyage rero inzoka kandi ivuga satani ni nayo satani yakoreshejemo cyane irwanya inde irwanya Adamu ubwo rero igihe uvuga ibintu utakora uburi ingyage kandi iyo uri ingyage nta ngyage zizajya mu ijuru yego ukora icyaha wese ni wa Satani reka dushimire Shafi wemeye kutuganiza kandi atuganije amagambo y'Imana mwuka y'Imana gomeza musakareho nawe wabanye natwe ukadukurikira mu kiganiro cyacu ubwiza bw'Imana nibukomeze bugutwikire reka mbifurize ngo umwaka mushya muhire Shafi wakoze kutuganiriza ariko hari umuntu ushobora kugira ikibazo kubaza yakubona gute eh yambona kuri 0782 51 85 52 naho wabona Shafi reka mbabwire ngo ibiganiro byacu byo nakagaruka shalom shalom naho butaha.